Yes, reka nongere kwifuriza ibihe byiza wese mu kwishyana n'abakuru cy'imyidagaduro hano kuri The Hot Life. Nizere ko aho uri hose ukomeje kumererwa neza. Njyewe nitwa Wayz nk'ibisanzwe bakuru y'imyidagaduro. Reka mbanze nkushimire cyane wowe wamaze gukora subscribe ku channel yacu The Hot Life. Ni inkunga ikomeye cyane. Niba nawe utari wakanda subscribe, nyamuneka kanda kuri subscribe kugira ngo ubashe kubona n'izindi nkuru zacu zigiye zitandukanye, bityo ubashe kubona ushyigikiye igitangazamakuru cya The Hot Live. Ni iby'agaciro gakomeye cyane. Uyu munsi wa none uri kumwe nanjye Wayz. Reka ninjire mu makuru yacu. Tugiye kubagezaho kuri iyi munsi wa none. Umuhanzi YAGO umenyewe mu itangazamakuru wagiye gukora ku mateleviziyo ndetse na maradiyo agiye atandukanye hano mu Rwanda. Uyu nguyu rero yatangiye umuziki, ngira ngo muramuzi mu ndirimbo zigiye zitandukanye, Su Wejo ndetse n'izindi zigiye zitandukanye uyu muhanzi yagiye ashyira hanze. Amakuru arimo aragenda amuvugwaho nuko umwuka atari mwiza hagati ye na Aciye. Wayz bafitanye ikibazo gikomeye cyane, aho umuhanzi YAGO yasabye kolabo umuhanzi Aciye Wayz ndetse Aciye Wayz aza kumuca amazi. Iyi ni inkuru rero irimo iracicikanya ku mbuga nkoranyambaga tunyarukiye ku gihe.com yahise yandika kuri iyi nkuru. Nuko nyine umuhanzi YAGO PON DAT akunze kwita nyine ayo mazina umenyerewe nyine mu itangazamakuru, ufite igitangazamakuru cyitwa YAGO TV Show. Uyu muhanzi rero akaba yahise atekereza nyine kuko aba yakorana indirimbo na Aciye Wayz mu gutegura iyi proje. Yumvaga nyine Aciye Wayz baza akorana mu ndirimbo yashyize hanze yise na Remeye. Imwe mu ndirimbo rero yashyize hanze ndetse iyi ndirimbo ikaza no kugaragaramo umuhanzi witwa Bushari, aho kuri uyu munsi wa none umuhanzi YAGO arimo afitanye nyine ikibazo ndetse n'umuhanzi witwa Aciye Wayz. Iki kibazo rero ni ikibazo gikomeye cyane, aho uyu muhanzi nyine yaciwe amazi na Aciye Wayz. Mu bisanzwe umuhanzi YAGO PON DAT usanzwe umenyerewe mu itangazamakuru afite igitangazamakuru nyine ashishaho nyine amakuru y'imyidagaduro, akandiza abahanzi ibiganiro nyine bigiye bitandukanye ku gitangazamakuru cye. Umuhanzi rero nk'uko yagiye amenyere n'abahanzi nyine bakiye batandukanye, we yumvishaga ko ubucuti ari bwose hagati ye na Aciye Wayz igihe yamusaba ubufasha bwo kuba bakorana indirimbo baba bayikorana. Ariko umuhanzi Aciye Wayz akaba yahise amuca amazi. Umuhanzi rero YAGO PON DAT ubwo yari gutegura proje y'indirimbo yise Naremeye yahise apropoza umuhanzi Aciye Wayz ndetse araza no kumuhamagara. Aciye Wayz aramwitaba ndetse baza kuvugana ko bagomba guhura. Mu guhura rero umuhanzi YAGO yamugejejeho igitekerezo cyo kuba bakorana indirimbo, dore ko uyu muhanzi Aciye Wayz ari umwe mu bahanzi bakomeye hano mu Rwanda ndetse indirimbo agaragayemo mu by'ukuri iba ari indirimbo nyine nziza cyane. Uyu muhanzi arirekura wese bitewe n'uko nyine ingero zihari mu ndirimbo nyinshi nyine yagiye akorana n'abandi bahanzi. Uyu muhanzi rero Aciye Wayz ubwo yahuraga n'uyu muhanzi YAGO PON DAT rero barahuye, YAGO amusaba ko bakorana indirimbo. Iyo ndirimbo nta yindi yayise Naremeye, dore ko iyi ndirimbo nyine kuri uyu munsi wa none yamaze kuyisohora. Ariko Aciye Wayz ntabwo yagaragayemo, bivugwa ko umuhanzi YAGO nyine yaciwe amazi n'umuhanzi Aciye Wayz bitari ukunde nyine. Sinzi impamvu rero umuhanzi Aciye Wayz atahisemo gukorana indirimbo na YAGO, sinzi wenda ikibazo kindi bari bafitanye, n'ubundi ubusanzwe bari inshuti bigiye bitandukanye. Urabizi nyine YAGO yakundaga kumuganiriza abinyujije nyine ku itangazamakuru cye, bakorana ibiganiro bigiye bitandukanye. YAGO rero ugereranyije n'uburyo nyine yanakoraga mbere ku gitangazamakuru cye, ubona ko hari ibintu byinshi cyane byagiye bigabanyuka. Ubona ko nyine imbaraga yahise azishyira mu muziki, kandi ubona ko benshi bavuga ko umuziki utazigera umuhira. Gusa YAGO we avuga ati, njyewe umuziki ndawukunda kandi ngiye gushyiramo imbaraga zishoboka izo arizo zose kugira ngo mbashe kugaragaza ko mfite impano kandi ikomeye cyane. Ibingibi rero ntabwo abyumva kimwe n'abandi bantu bagiye batandukanye bavuga ko YAGO arimo arapapa mu mpano ye afite kugeza amagi ingaya ngaya. Umuhanzi rero Aciye Wayz akaba yaramuciye amazi nk'uko byagiye byandikwa mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye nka igihe.com.
amakuru yacu rero twari dufite ko uyu muhanzi YAGO ndetse na Wayz yarayo reka tuhite tunyarukira ku muhanzi witwa Nemeye Platini cyangwa se AOP umwite uko ubishaka uyu nguyu akaba afite igitaramo gikomeye cyane kizaba ku itariki 30 z'uku kwezi uyu muhanzi rero witwa Platini wahoze mu itsinda rya Dream Boys ndetse itsinda rikaba ryaye ratandukanye kugeza amajinga ngayaho umuhanzi witwa TMC wabarizwaga muri itsinda rya Dream Boys yerekeje muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika wagiye gukurikirana amasomo ye agiye atandukanye kuvugwa ngubwo rero umuhanzi Platini yahise atangira gukora indirimbo ku giti cye ndetse ukugeza amagingaga y'umuhanzi Platini nubwo yatangiye umuziki ku giti cye ubonako mu by'ukuri umuhanzi gutangira umuziki ku giti cye byaramuhiriye kugeza amagingaga mu ndirimbo zigiye zitandukanye agacupa shompita ndetse n'izindi zigiye zitandukanye umuhanzi yagiye abakorera umuhanzi rero arimo agiye kwizihiza imyaka isaga 14 amaze mu muziki ubonako imyaka isaga 14 umuntu amaze mu muziki aba yaragiye ahura n'ibintu byinshi cyane afite experience ihagije cyane kuba icyo yakora cyose yishobora kugenda bitewe n'uko umuziki nyine yakoze igihe kinini cyane rino mu itsinda rya Dream Boys kugeza amagingaga ya umuhanzi Nemeye Platini akaba agiye kwizihiza imyaka isaga 14 amaze mu muziki nyarwanda ubona ko nyine ari ibintu byiza cyane abahanzi benshi rero nabonye bazaza kumushyigikira harimo Aneli Ngabo ku ikubitiro akaba yaratangajwe ko nawe azaza muri iki gitaramo uyu muhanzi arimo arategura ku itariki 30 undi muhanzi rero wese uproposwa ni umuhanzi witwa Gatsinzi Eme nta wundi ni Riderman yes Riderman nawe azaba yitabiriye iki gitaramo ndetse amafoto yamaze kugaragazwa kuri afishe ko uyu muhanzi Riderman nawe azaba ahari ntekereza ko uyu muhanzi Riderman yakunze gukorana n'iri tsinda cyane cyane rya Dream Boys mu bihe bigiye bitandukanye umuhanzi bagiye bakorana indirimbo zigiye zitandukanye ndetse avuga ko ari umwe mu bahanzi bafashije itsinda rya Dream Boys kuba ryazamuka kugeza amagingo ayangaya amakuru tutari twamenye neza nuko umuhanzi witwa TMC uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika sinzi niba azaba hari mu kwizihiza uyu munsi guziya kugeza amagingo ayangaya ntabwo twari twakira inkuru ituruka ku muhanzi TMC wahoze mu itsinda rya Dream Boys ndetse wahoze aririmbana n'uyu muhanzi Nemeye Platini reka mushimire cyane wowe ubanye nanjye muri iki kiganiro The Hot Live turabashimire kuba mwarakoze subscribe ntekereza ko nimba mutari mwitabira iki gitaramo nimba muzitabira nyine iki gitaramo cya Nemeye Platini uzamushyigikire ku itariki 30 reka mushimire cyane kuba wabanye nanjye makuru y'imyidagaduro jyewe nitwa Wayz ndagushimire cyane wowe umaje gukanda subscribe kuri channel ya The Hot Live ni imbuga ikomeye cyane twifuza kugira aba subscribers 100,000 nawe wabigiramo uruhare kandi subscribe byonyine icyo bisaba reka gushimire cyane.